Twakiriye umushyitsi, umutumirwa twari dutegereje yaje. Mwiriwe? Mwiriwe neza. Watangira utwibwira, wibwira n'abadukurikiye. Murakoze. Amazina yanjye asanzwe nitwa Niyonsaba Jean d'Amour, uzwi ku izina rya Damugiston. Okay. Ubundi Damugiston ni muntu ki? Watangira nabyo bisobanurira abadukurikiye. So, murakoze. Damugiston ni izina rihereye kuri Damour Jean, none inyuma hakaza kuzaho Stone, niho izina Damugiston ryabashije guturuka. Ni izina niswe niga mu wa mbere muri kaminuza muri 2015, ubwo nari ntangiye gukina amateatre mu ingirwaruhame. So ubwo nyine biba ngombwa ko ngomba gukora izina ritandukanye n'amazina yanjye asanzwe. Nitwa Damugiston, rikaba rizwi cyane ubu ngubu. Tubwiye ko wakinnye amateatre. Ese umwuga wa filimi wo byo byaje bite? Bya filimi byo byatangiye bite? Byatangiye ryari? So nakuze ndi umuntu ukunda filime, ariko nkunda kuzireba, noneho namara kuzireba nkumva nanjye nshaka kwakitinga, nshakisha uburyo nakitingamo. Uburyo nabikunze ubwabyo byaba kugira ngo mbigire nanjye kunyura muri théâtre. So mu gukina théâtre biba ngombwa ko njya kwakitinga no muri filime, ariko mbanje kwakitinga muri théâtre. Muri théâtre, bigaragara bivuga ngo muri filimi ntabwo byari bikurimo cyane, niko wabonye ari impano ikagenda uyikuza. Ntabwo yari impano yawe, ni ibyakujemo gusa uhita ubijyamo nk'iyo. So nk'abantu babizi, burya gukina théâtre biragorana cyane gusumba gukina filime. Filime baragenda bakina imbere ya kamera, naho théâtre zikinwa mu buryo bubiri. Reka mu buryo wenda kubona ko gukina cyane niya théâtre, ugenda ugakina imbere y'imbaga y'abantu, kandi urabizi gukina imbere y'imbaga y'abantu biragorana cyane gusumba uko wakina imbere ya kamera. Ubwo umukinnyi wakina wese théâtre mu mbaga y'abantu yabasha gukina filime, ariko umukinnyi wese wa filime ntiyabasha gukina théâtre. Niyo mpamvu rero kuba narabanje gukina théâtre byanteguje kuba naba umukinnyi wa filime, nuko byaje. Yego. None se nk'igihe umaze muri filime, ni izihe mbogamizi ubona, ari ibyihe byiza wagezeho? Wasobanurira nabyo, ukadusobanurira uko byagiye bigenda. So gukina filime ntabwo ari ibintu byoroshye. Ubundi bavuga ngo gukina filime wahungiye mu isi y'abasazi. Umuntu abona akina bisanzwe kuko ari nko gukina, kugira ngo bize kuba ibintu by'umwuga ugasanga nabwo bibaye isa nk'imbogamizi. So imbogamizi twahuye nazo ni uko twamaze, njye namaze umwaka nkina filime nkinira ubuntu. Hamwe bakaduhamagara tukajya muri casting, wagera muri casting, so ugakora ugatsindwa, iyo ni imbogamizi. Cyangwa se watsinda ugasanga urakinnye ya filime ntabwo igiye hanze, cyangwa se yamara kujya hanze nabwo ugasanga nabwo ntirebwe n'abantu benshi, cyangwa se ugasanga nyine ibintu nk'ibyo ngibyo ugenda ukora ibintu, usibye ko umuntu aba abikunda cyane ibyo, ugasanga rimwe na rimwe ugasanga ibintu nta profit yahitaga izamo ako kanya. Byabaye bimwe mu mbogamizi zituma umuntu muri filime nyine, ubwo nk'uko nawe uri kubyumva nyine, nuko bigenda biba. Uvuze kuri icyo kintu cy'imbogamizi. None se ni nk'ubuhe butumwa waha urubyiruko, cyangwa se nk'undi muntu nawe wiyumvamo iyo mpano, ni nk'ubuhe So butumwa? Icya mbere nakubwira ku byerekeranye na filime, manza ubyiyumvemo, ubifiringe. Numara kubyiyumvamo ubwabyo, none ubashe kubona, ushake inzira ubasha kumeneramo. So hari abantu benshi bafite impano, ariko izo mpano ugasanga ntabwo baraziryamisha, ntibashaka kuzigaragaza. Nibura we natobore avuge, agaragaze ikimurimo, noneho ya mpano, n'ufite impano abashe kutwegera tumwongerere ubumenyi. Niba njyewe ntabwo byangwiriye mu gukina filime, njye nabyize no mu ishuri, namaze imyaka 2 niga acting, nongeraho na editing, ndetse na, so muri rusange nize filmmaking. Okay. Ndumva ufite ubushobozi bwo gukora ibintu byiza kandi byinshi. Ese muri make nk'abakunzi bawe, abagukunda, ni iki wababwira, wabizeza mbega? So abantu bankunda nabashishikariza kujya bankurikirana. Hari urubuga twafunguye bita Black Boys Comedian. Niho tujya kujya ducisha ibikorwa byacu. Hari bimwe bihari ndetse binari hanze ndetse binarakunzwe cyane. So nk'utarakora subscribe urimo uradukurikira kano kanya, agomba gukora subscribe, ndetse agakora like, ndetse akanasharinga kuri bagenzi be, kugira ngo niba n'abantu bafite ya mpano. ariko batari bayishyira mu bikorwa, baze nabo ubwabo tubafashe, kuko turi kampani yagutse. Murakoze. Yego, murakoze cyane namwe.